Some people became lovers, others became family through friendship. But the heart has never followed the rules. Sometimes you fall for someone you were never supposed to love, someone already loved by person closest to you. And the more you hide it, the more it will destroy you inside. Because loving someone is not a crime. But are you allowed to love someone if they belong to your best friend? And when your heart refuses to let go, what do you do? That girl is a runner, she was born to get away. Hear that two-tone humming, headed out to the highway. I should have seen it coming through the years left in the dust. But after all the lessons learned, it would end the both of us. There's a first for everything, like a hand holding mine. Now I'm left here with the pain from her I love you goodbye. And though it hurts to watch my whole world become the woman she would be, the thing that I forgot would set her free. I taught her how to leave. Babe, uyu munsi wawe wagenze gute? Chambu umunsi ntabwo nzi ukuntu nanjye wagenze pe. Numva niba mfite agashiha. Ubwo ku kazi ntabwo byagenze neza. Chambu wapi? Ariko niba nabibyukanye nawe ntabwo mbizi. Yego ariko wambwira babe twagiye icyo tubikoraho. Eka ntabyadanje. Tubwira. Umuntu nyine umuntu wabyukiyemo ariko ntabyadanje. Sha nanjye urebye ntabwo byagenze fresh. Habaye iki? Babakiriya ntabwo bigeze baza nari ntegereje baravuye hanze. Sorry nari bito. Gusa nta kibazo baby. Buri kimwe kizagenda neza sibyo? Cyangwa nari ntabyadanje. Mbana kugwa nyine bimeze. Gusa humura uzabimbwira buri kibazo uzambyitaho sibyo? Oya ntabwo ibyo tunabizeho. Baby tujye kuki? Tuhanire ku bindi bintu. Yego. Ngo mbwira icyo tuganiraho baby. Nyine nshaka ikintu turi buganire kibudindire modo. Tuganire iki? Ndabizi. Nshaka nyine ntuganirize. Yego. Ese baby uri gupanga iki mu hazaza? Relationship yacu ibonaye. So ibyo ni ibintu bindi umbaza. Yego baby wambwira. So n'iki utabona? Ahubwo se mbona iki baby seri mbona ari ibisanzwe no kuri wambwira. Nshobora mbeshya aho ngaho. Yego uteganya iki se mu hazaza baby? Byinshi. Yego. So baby baye byiza uko njye mbyifuza nakaba ariko biba bimeze. Byazaba ari byiza uko njye umugambi mufiteho ni muremure. Shamba njye none wese muremure njye urakuruka. Seri ibintu bampanga banumva ari ibintu bitazarangira for sure. Ariko nta n'impamvu. Gusa baby byumva baranuzanye ngo ese byo. Ndabona ntabwo nabikora. Yego icyizere naguhaye ni cyinshi baby. Njye sicyo naguhaye uri kugishyira he? Yego kingana iki? Cyajya ko kiruti cyawe none kugira ibyeme. Niba ari 5 ku 10. Njye ni 12 ku 10. Baby ni igihumbi ku ijana for sure. I'm telling you the truth. Yagende kumbeshya. Ako nyine njyewe ni niba ari igihumbi ni nka miliyoni. Yego. So baby nanjye niko mbyizera. Okay, hope ko bizagenda neza. Yap kadutegereze turebe. Shashoma ntabwo bizi. Turi kuvugana. Nari ngomba nshaka akangupa yisuwe. Ugasura urukundo n'amadayimo. Ntabwo kuko nawe byakubaho. Mana yanjye. Shamba uramuwe noneho uzi nko kuvugana nawe kuri phone. Ibaze ko tuvugana mbere n'ejo ukarinda guca. Kuma mushoboye gusa. Kandi umunsi byakubwira uzawe. Oye wasinde bebe. Nukuri kw'Imana. Akare. Imana cyazi nyine uramuneka ndoni vuga. Mbona ko na nyine. Nipata nawe. Umva mana we.
nyine narasaze neza kumva kubimwereka ko mbego nyere narasaze mwana amahirwe masa nshuti yanjye ngira gutya nawe nzabikubwira uyu ariko umuhanzi yararirimbye urukundo ni bwiza iyaba rwarambaga nese kuri kurusenya oya nagusenge oya shirisa unyumvira aho ugenda wingira ishyari oya uzaramba n'ubundi humura urabizi muri inyuma Se Chris Viv man shani so man shani twarabenga byatari brother man niba ari akazi niba ari ibiki shani akazi man akazi kabisa nese umeze gute man ndaho none warabuze na match n'ibiki ari umupira none sinzi kabisa muri no minsi sinzane oya muri no minsi tugiye guhuza man ubundi gukorera i Kigali tuzadura kenshi cyane man kawaragiye rwose naje ejo bundi kabisa nese bimeze bite man Kigali biragenda ni gushakisha nanjye ariko man bizakunda ni ikibazo kigiye gusa brother man akijyana nabyo byari byo ako bizagenda biza gake bizaza amano senga kabisa bari yawe bimeze turacyari kumwe man uramwara sinamureka bro munyamugisha mari kubwo nkuriya oya ni ibintu bisanzwe manje se mbanje biragoye man kubona umwana mwiza hano i Kigali kwizera ukunda ko shana ndamwanda mwizera cyane brother man cyane genda birebera hariya nese we nawe muri kumwe man kubera iki man yaraburikiza bana bari hano ndiyo nkubonanye n'uwa mukobwa wo bwitambuga oya cyashaka umutwara bro cyangwa sha hano maze iminsi niye hari ukuntu oya man ni ibintu bisanzwe brother man amwana ntacyo ansaba ni urukundo gusa bro shana ndashima Imana kabisa shashua yani bari byata ndego ndikira kabije brand umva ngize oya no kuri ndumva ubushagarira bizamuka mu oya ariko ni heza da ni heza no kuri warahiriwe ntacyo batwaye tu muzagira like a head holding mine. Now I'm left here with the pain from her. I love you goodbye. And though it hurts to watch my whole world become the woman she would be, the thing that I forgot would set her free. baby shana kumbe byatari maze shobora y'urukundo yesu meze gute shamize neza gusa akazi si byagendaga nokuri shamba ngiye ni neza nyine ariko turavurana shana nibazaga igenda agerera i Kigali ngo nongere mubone bwo mba ahubwo se telefone yagize amafoto okay Wambwiye password se babe nese hari icyo nkwisha password ni izina ryawe maze ni ukuri mba Like her hand holding mine. Yeah. Poppin', burning like this, ain't checking my wrist. Third is my shift. Rolling all night like flex. We look at the clips, these credits are lit. yo wala ni vipi sasa kuri kumeza ibyago Wesh kabisa Talking too much, he probably not it. All that I did, calls I missed, time I spent. Yeah, that's that blood, sweating my love. Checking out tug, out of the mud. Rough only get picked up like a truck. Went in the clutch, that is a must. Wake up, get to it, ain't nothing about it. The only way to it is to it, no way around it. Before that we cruising like the Caribbean with mileage. I'ma always be solid, I'm a young brother with knowledge. kiri gute se fresh kabisa gake gake wowe siko mbona utari kureba neza bimeze shani bisazi kabisa nazi ko nsigaye njya kwirebeshwa yawe ndebe ko baratera akajisho
till it can't fall. I just did 10 in a row. I just did 10 in a row. Diri ni boko cy'urukundo. tubisoze Kabisa kuko nicyo gihe. Nanjye rega sinda. Marina hari bro. Get off your phone, can't sit at a green light. Look how that shine felt like a ring light. This is my podium, talking to 3 mics. I'm not no Rwandan, have made the team winning. If I said it, you know that I'm in it. They tryna live on the corner, I bend it. Can't take those chances, ain't talking about bending. When they too lazy, they talking like critics. Why you so mad? Go get a bag. I'm in the lab, I don't move the same. Off of the password, back in my lane. I cannot sit in one place like a stain. Sharing that paper like ripping the page. I'm gonna be the last one to remain. Walk with the nearest, I'm spitting that flame. Hop out the cycle like it ain't a thing. Doing them heels, we running up. Hotel bar after the gig. Something to sip and getting drunk. For the queso, baby, we gonna dip. Was on bad in them apartments. Started hitting the target. Started flooding the market. Started moving smarter until it was about the garden. Stack it up till it can't fold. I just did 10 in a row. I just did 10 in a row. I just did 10, gotta go. Stack it up till it can't fold. I just did 10 in a row. I just did 10 in a row. I just did 10, gotta go. Go. bro nizera ko buri kimwe cyose giteguye tu buri kimwe cyose kimeze neza kabisa ibyo twavuganye nohereje hafi indi hafi urayibona akazi karangije maze kuzaho imikino Taking that risk, I'm checking my list. Marathon man, it's run legit. Can't let it slip when it's all in my grip. Talking too much, he probably not it. All that I did, calls I missed, time I spent. Yeah, that's that blood, sweating my love. Checking that tug, out of the mud. Bro, probably get picked up like a truck. Went in the clutch, that is a must. Wake up, get to it, ain't nothing about it. The only way to it is to it, no way around it. Before that we cruising like the Caribbean with mileage. I'ma always be solid, I'm a young brother with knowledge. Go do the science, dog. Always up like a pilot, dog. Look at my eyes, I'm tired, dog. The time that it takes, I made for the space. Gotta build my empire, dog. I make sales, not a buyer, dog. He don't compare, he a liar, dog. Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, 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 go. Get off your phone, can't sit at a green light. Look how that shine felt like a ring light. This is my podium, talking to 3 mics. I'm not no Rwandan, have made the team winning. If I said it, you know that I'm in it. They tryna live on the corner, I bend it. Can't take those chances, ain't talking about bending. When they too lazy, they talking like critics. Why you so mad? Go get a bag. I'm in the lab, I don't move the same. I don't know if I can find my way out. Baby. Babarira. Baby, ni iki? What's wrong? Mwana, kubera iki mwana? Baby. Kubera icyo urinda shima koko. Baby, habaye iki? Oya, ari buri kujya kumata bisi. Baby iki? Wambabariye. Baby, please, I'm so confused. Bino ni ibiki? Baby, I'm so confused. Bino ni ibiki nyine? Baby, nanjye sinzi ibintu ubu kabisa. Ese bari muri fone yanjye? Mwana, kubera iki koko? Mwana, ntabwo nyurwa, ntabwo ushima. Baby, ntabwo ari ibyo byanaba AI. Iki? Byanaba AI. Ariko mwana, iriya ni AI. Ese wabirebye neza? Reba, bino ni Baby, twabiganiraho. Tuganira ku biki? Tuganira Baby, tuza, sibyo? Winkoraho mbabarira. Baby, twabyigaho, sibyo? Baby, tuza. Wambabariye waretse kunkora uri kumbaza iki? Baby, tuza. Ntiwongere kunkora ariko ndakwinginze. Okay, baby, basi bigende gute? Kubera iki uri kwindasha? Mwe nta kintu umuntu utabwo yabikoreye. Baby, warindishe, sibyo? Basi mwari mwe. Mbabarira ntugiye kunkoraho. Ibintu byose uri kutakoze. Baby, please me. Bwanyuma basi ndagusobanurira kandi urabyumva, sibyo? Waretse kunkora uri kumbaza icyo ubundi. Bira ntabwo kubera biri muri fone yawe. Baby, ni AI. None si fone ni yanjye. Baby, nese ntabwo unyizera yuko ibi byanaba AI, sibyo? Ubwo ryari ryo kosa kuko izaheza. Imagine. Baby, ariko mu mwanya tubiganira, sibyo? Please me.
Baby nyumva basi. Baby nyumva. Baby mu mwanya no muri. Brother, ameze gute? Shama nagira ngo mvugishe. Abayo misunderstanding sister wawe sinzi ikibazo yagize. So mbabura ndakwinginze mumumagarire wenda afate kuri telefone. Tuvugane. Shawa bukoze muvugisha umubwire njye nyitabe cyamamagare. Please ndakwinginze kabisa. Okay brother, kanegereze. Sawa. Sisi ase ko wabuze bigize kuri wallahi Chris aramamagara arambwira ngo yakubuze sino namwe gupfutsa kakanya izo drama zanyu ndazizi mugani ngobo murapfutse none cyakubwira ibintu yakoze na Chris se mwashwara mwana ariko suri kumva icyo Kumbeshya wowe. ubuze kumubaza. Ntabwo umwitabe mana ari kumamagara. Ntabwo mwitabe agenda kumublock. Noise kari kumamagara akimwitabye ukumva ibyo. Kandi ngiye kumublock kugira ngo byemere. Kuko arakaye. Yego. Impamvu uri kwiyabuza ibiryo. Ariko se nari ko kunyinisha mwana. Man ibaze. Umuntu arakaye arya gutyo. Man ibaze umunega. Uvize ukuntu uramuniga mukunda amaruzi nankore. Urayifata nshinyuma. Yes. Umusanze se bari kumwe wala birimo. Bari kumwe iki kandi yamaye message mo. Yamaye message ngo menya ngo menya ngo thank you for ngo byabaye ejo mande. Amwohereza ubufoto yipfuna. Abahungu b'ikigali bazi. Babarira kanirire babarira. Kundi nyine ariko ushaka wamufata nanjye ngiye kumuboro. Niyongera kuguhamagara umwihorere cyangwa mu blog. Ariko wanamuvugisha mwana mukaganira. Wese nta kintu mwapfa. Mani byose twabipfa ariko bro kunciye. Ngiye nawe dore ko. Shawana nanjye ariko mbere yuko umuboroka basi mubwire. Ubwo nanjye rakumumugara ndavuga ko wowe umwihorere. Nanjye nabajya kumuvugisha. Ushatse nk'inshuro nyinshi ndarangoye mwana nanjye nakubuze nanjye ndaje njye iminota mikeya tunarinde Shasho ntabwo wabyumva ibaze ko nyine marago n'ibyizere ko yanciye imana no ku gakobwa nka kariya mwese ntabwo wabinkora cyamba bari imana byarambabaje mwihekangane shu none nyine mitanekereza uwo mwanya umuntu wese aba yarataye imana ariko narira arenguza cyamba bari we uri mwiza sheri ntabwo uri uwo kwiheba shamba ntabwo wabyumva Abantu umuntu aba yarataye umwanya ewe uzabona ndagukwiye Shaka ife urabizi turi inshuti yanjye urabizi turi inshuti kuva kera tumaze igihe tuziranye ariko ibintu aho bigeze byandenze brother. Gute se bimeze bite? Sha bro nabuze aho mera kabisa. Byagenze bite? Mane nagiye kubona Rina yahoze hano yaje kunsura. Nagiye kubona mbona arasaza. Mbwira nabi cyane adashaka kunyumva mane.
bivuye ku kiza kandi sha yanyeretse amafoto n'ibimesaje nazo aho byaturutse kabisa. Ubu mbona nataye umutwe man, sinzi kuri umuntu nabona mufite bro. Ibyo ngibyo man, ase mujinga we man, wirukana ku mukobwa kuriya man. Oya bro, byancanze ubu sinzi uko naba wadahari. Bro reka man, mujinga we man, ntabwo wabundi mwana ntabwo bishoboka kabisa ibyo bintu aho kujya. Nese bro, ubwo sungiriye inama man. Bro watugomba gushaka iki cyane kimeze fresh. Sha nta buzima mbona butari muri namani. Ntabwo uramukobwa ari kugutesha umutwe ariko bigezeho ngaho. Oya bro, ubwo ikibazo nagize ibiso byaturutse he man. Nagiye kubona mbona nyeretse ibimesaje byinshi n'ibifoto man hafi album. Nazano byaturutse kabisa. Nyereka n'agakobwa nanazi. Karaho nanazi kabisa. Rekana nawe ariko ni umwongereza. Shaka tuvugana niyo mpamvu ubona byancanze. Mbese ikintu nakora kabisa. Ntabwo mbyumva kabisa kubona nyine nagutesha umutwe bigezeho ngaho. Sha brother, nakubeshye sinibona ubuzima Renata arimo man. Ubu nabaye nk'umusazi bro. Bro, njye nuramukunda Ina nta kintu utamukoreye, sinzi impamvu urakomeza kwizirika ku mukobwa. Nisugi inama wagira niye nka brother man. Rekana nawe man. Shaka ikintu kigoye n'abagiye gukora mu buzima. Hello. Bro ntwara gake man, amafaranga yawe ndayaguha. Ndabizi kabisa ko ndiwe. Yeah. Ntwara gake kabisa ndashaka nyagufi. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, make it last till the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Inshuti yawe nyine n'inshuti y'uriya mukobwa nibo babiri moto. Hey what? Nuko bimeze man. Nese uriya mukobwa wabiteye kareho wamuzanye. Nese mbigenze gute man? Ngira inama brother. Cyo gukora kirari man. Nakora iki? Wowe kwangana amaya muhure. Kuko niwe washaka. Ibindi bindekere tu nzabikosora. Okay, ibyo ndabikora mu kanya. Nari. Jore bimeze bite se? Uri wamuze? Umva se? Wagiye ukareba wa mukobwa se? Ariko mbere yuko winjira iwabo ukiri kuri gate. Umbipe ndahita nkuhamagara ubundi ugumizeho phone winjire turi kuvugana. Uri kumva? Winjire phone yiwe. Ibyo muvugana byose ubuze gukupa ari njyewe nyine ari uko njye mukubye. Ikindi ugerageza uburyo bwose muri buze kuvugana. Nyina guha umwanya tuku buryo muri buvugana. Noneho naguha umwanya we amajwi ngiye kuguhereza uraza kuhita uyamwumvisha. Ubikore neza nawe urahembwa neza to. Sawa. Need a friend to shake me out again.
isoni nkawe isura ikoza y'umweru ndamusobanurira ntabwo nzi nawe ntabizi njye nabonye ibintu binyitaho kigusetsa noneho njyewe barananyishyuye ntabwo nabizi ibyo ndakora iyo kugira ngo ndakubeshya reka atari kwitaba telefone nabona ko ndi gutinda bitemeze neza shana imeze fresh ese wumvaga twashwana kugira ngo dusa dushiki mwana kimwe andusha uzitegereze neza andusha ikibuno ubwiza ndetse buri kimwe cyose uzagitegereza ariko nanjye ntabwo mbikora kubera njye kandi nanjye nkunze ntabwo nabyaba biseretse kuko ntabwo ndi mubi rega ibintu ukora rega uribeshya cyane ntabwo byakunda okay nanjye ndarurwana kugeza nagusobanurira shameze fresh simbaga se birenze cyane umuntu mwizeraga mwizera se bimaze iki so basi uko nagufataga nka best friend wawe ariko nanjye nuko gusa nanjye sinjye nari kugenza neza sure cyane cyaza na Romeo bebe umura byose namenye nyine nuko hatabayeho kumvikana babes it's fine no worries it's fine The water is rising over me. The water is rising now.